Ndabashuhuje bavandimwe kandi impirimbanyi ku rugamba rwa demokarasi yo kubohoza igihugu cyacu. Iyi initiative ndabona ari nziza kandi ijana ku ijana nk'uko nawe ubyanditse turemeranya nawe. Abanyarwanda tumajije kugera ku rwego rwa demokarasi rwiza, kuko bamwe tubasha gushishoza neza aho kugira ngo badutureho ibintu tubyakire buhumyi tutabanje kureba kuri. Kuba inkotanyi zarahemutse zigahemukana n'abantu babanje kwemera imigambi yazo, nyuma zikaza kurangiza ibyari neza bihindutse imivu y'amaraso, ntekereza yuko icyo gihe twakirenze. Ni nayo mpamvu nyine ino initiative abantu babanje gushishoza ndetse bareba kuri. Noneho mwebwe mutekereze ku bwanyu, ikintu cyose kizanywe n'abantu babaye muri FPR Inkotanyi turamutse tukemeye buhumyi tukagikurikira, twagera imbere abanyarwanda miliyoni na miliyoni twaba tubashoye mu kaga n'amakuba, tukazaba twongeye gufata indi myaka 30 turimo kurindagira. Ariko ko initiative ya Kambanda igenda iminsi yicumacuma, niko abantu benshi cyane bagenda barushaho kwibaza ibibazo kuri initiative. Nawe kandi muribuka yuko mu minsi ya mbere yaduhishe nyiri initiative, nyuma noneho yigira yuko ari we muvugizi wa initiative, atangira gushyiraho n'ibintu by'iterabwoba ko utazajyayo azitwa nk'umwanzi uwo ari we wese, atangira kuvuga ko amahanga n'amatsi bihugu abirimo, kandi ko yavuganye n'abantu benshi cyane batandukanye kuri ibyo bibazo. Ariko finally abantu barangize gusohora icyo babitekerezaho n'uko bo babibona nk'abasesenguzi, basabye Kambanda yuko yajya kuri cano zitandukanye kugira ngo imbona nkubone abantu babashe kumubaza bimwe mu bibazo byarimo bigishidikanywaho na bose. Kambanda yanze ubutumire ndetse n'amatelefone yanga no kwitaba ahantu henshi cyane abanyarwanda bari bamukeneye ngo bamubaze ibibazo igihumbi n'igihumbi, niko gufata uriya musaza nawe nabona ko ari nk'indindagizi. Aho ukibaza uti se ko Kagame muri kino gihe arimo ibipapuro byose bisinywaho na ngirente w'umuhutu do service, ni gute Kambanda mu kiganiro gikomeye isi yose yari yarangije kubona ubutumire, abantu bigomwe MBs zabo zitoroshye kubona kugira ngo barebe neza ukuntu Kambanda na Padri Nahimana baza guhangana ku bibazo bitandukanye n'abantu twari twabakurikiye twiteguraga kubaza ibibazo kuri Padri Nahimana? Ese koko abavuga yuko muri iyo initiative utashobora no kwakandagira koko ubutumire warabubonye? Ese abavuga yuko waba waratutse ingabo za FDL za rubanda? Ese hari documentation y'iyi? Nawe Kambanda nawe ibyo yari kubazwa? Ese kuvuga ko inzira y'amahoro waba utekereza yuko mu gihe cya none ariyo yagombye gukura FPL ku butegetsi, FPL ko inzira y'amahoro yayigerageje muri Arusha igihugu kugira ngo imbunda ziceceke amahoro aganze, imbunda zikorwemo amasuka ahinga, ni gute FPL yaba yaremeye guhitamo inzira yo kumena amaraso? Naho wowe ukumva yuko imishyikirano yonyine izavana FPL mu rugwiro, Kambanda wowe ubibona ute? Cyane ko yivugiye ati inama ya mbere izabera Kinshasa, indi ya kabiri izabera Kigali. Ibyo bintu nkaba mbona ko Kambanda yarateshutse kuba umupolitisiye ahubwo akaba comedian. Kambanda kandi nanone agaragara muri initiative nk'umuntu ushaka kugira ngo azane iterabwoba
aho yivugira ati ibintu bibiri ati ni njye ufite urufunguzo abazajya yo bose bagomba kuma application zabo amabaruwa abisaba bakerekana organisation ishaka politique societe civile cyangwa se aho baherereye ku bibazo bijyanye n'impunzi nyuma namara kubacisha mu kayunguruzo nasanga bafite ubusembwa cyangwa batujuje ubuziranenge simbemerere nyamara kandi mwibuke ko Kambanda nk'umujyanama wa Kagame Gasana nka ambasada Kayumba nk'umugaba w'ingabo aribo bantu barimbuye abanyarwanda n'abanyekongo barangiza bagacya muri honi biriza bagategeka yuko buri mutu wese ari n'eramwe y'umwicanyi igihugu cyose azageramo bazamukurikirana urwo rusyo rero bashizemo abantu imiryango n'amahanga yose barahagurutse buri mwumwe wese bamufukorera fayiro yuko ari umugenosideri nyuma kandi abagize ko ari abagenosideri ndabara buri bwoko bwose bw'umuhutu niwe none wongeye gufata igitabo cyo gutangira kureba buri kazi ya judiciaire ya buri muntu uzajya muri iyo nama kandi none yakongera akongera hati kandi urumva abantu bamwe yarangije kuba kategora yizinga yuko bari excluded muri iyo nama kubera imiziro babashyizeho kuva muri 1994 kwa arabitsanye nubango yamaze guselectinga rya groupe mwarayibonye y'abantu b'indatwa nyuma arangije aravuga ati utazajya muri iyo nama wese kandi yarangije bamwe kubasiga inyuma azitwa umugome nk'abandi bandi bose ndagira ngo dusubire inyuma turebe icyo ubutsinda bw'indatwa bwagiye nk'ubu ngubu baselectinga bakabuselectingira inyuma aho ngaho mu bikari nta muntu babajije nta banyarwanda babajije nta bitekerezo bakiriye ntibohereza abantu mu nkambi mu makoma shamba muri gereza mu bapfakazi mu bishwe mu basenyirwa mu bantu bose bakeneye ubutabera ntabwo bigize bakora sondage ahubwo wajya kubunuka bona Kambanda aravuze ngo ngiye igrupe y'abantu bashoboye twabahitiyemo reka dusubire inyuma gatoya mu mateka yaranze igihugu cyacu turebe ukuntu buno butsinda bwagiye buroha abantu mu kaga kakatarabaho itsinda ry'indatwa rya Leonze bagaragu dore umwami nyuma yaho oni ivuze yuko hagomba kubaho amatora abanyarwanda bakihitiramo abayobozi kandi abanyarwanda bakaresha imbere y'amategeko kubera karengane kakorwaga n'ingoma ya Karinga iri tsinda ry'umwami iryo bitaga High Security Council niryo ryonyine ryazanye imvururu n'imyumvumbagatanyo yashojejwe n'ubwicanyi muri 59 ndetse ababirigi bategeka yuko hicara inama ifata bamwe mu batutsi b'indatwa bari bamaje koreka igihugu ngira ngo abantu bose murabizi ayo mateka murayabona iyi gurupu nta muntu yari ihagarariye hajeho igrupu yo muri 73 nanone le 11 camarade abanyarwanda nta muntu wigize uhagarara rino tsinda kuko ryari ryakoze kudeta amabi yabaye mu gihugu amaraso yamenetse iri tsinda rya le 11 camarade ryazanye ibibazo twongere tujye kuyitsinda ry'interamwe iri tsinda ry'interamwe ryoretse igihugu ryashyizweho na Kajuga Robert w'umututsi nyuma yaho umushinga wo kunoza umutwe w'interamwe wanonosowe neza ugashyirwa mu buryo bwanditse akaba ari proje ubwe y'abantu batatu harimo
Kajuga Westire Kagame na Kajuga Roberi nyuma y'ubushuti bari bafitanye na Habyarimana nyuma y'amanama atandukanye yagiye aba mu bushuti bwabo bw'iyo miryango hagati ya Habyarimana na Kajuga Eustache na Nyiramongi na Nzirorera Yosefu bamajije kureba umushinga ukuntu uteye bakoze umushinga mwiza kuri bo Kagame yumvikana na Robert Kajuga amubwira yuko uno mushinga ari mwiza ko wateguranye ubuhanga kandi ko agomba kumushakira inshuti zizageza umushinga kuri Habyarimana nyuma noneho uko bo bazakora umukino byari ibanga rizwi na Kajuga ndetse na Kagame ubwe na RPF Inkotanyi. Uwo mushinga ukimara kugezwa kwa Habyarimana yawakiriye nk'umushinga yabonaga yuko ari umushinga wakunga Abanyarwanda cyane yuko Robert Kajuga yamusezeranyaga yuko umutwe w'Interahamwe ari umutwe nk'aba PSD abakombozi ari umutwe nk'aba JDR ari umutwe nk'uwaba PL ariko rero icyo umutwe urusha indi mitwe nuko Kajuga yamusezeranyaga yuko wo uzaba urimo abahutu n'abatutsi ku buryo nta kibazo mu gihugu cyabaga gihari uwo mutwe uzabushinzwe kubungabunga bamwe mu barwanashyaka ba MRND no gukoma imbere ibitero bya FPR Inkotanyi kandi Kajuga yerekana yuko we n'abatutsi bamushyigikiye mu gihugu ntawo bahuriye n'ibikorwa bya RPF Inkotanyi ndetse Kajuga Robert arazihakana ku mugaragaro ariko ku rundi ruhande nibo bari aba architects b'uwo mushinga byarangiye Interahamwe zashyizweho na Kagame na Kajuga Robert na Tito Rutaremara zoretse Abanyarwanda uwo Abanyarwanda ku isi yose barimo barahiga abahutu kandi ubwicanyi bwarakozwe na kagurupu kabo tujye kucya FPR Inkotanyi. FPR Inkotanyi na agatsiko k'abatutsi b'indatwa katoranyijwe kakanashyirwaho i Bugande muri za 80 aka gatsiko kakaba karakoze ibishoboka byose kugira ngo kazamarise Abanyarwanda bo mu gihugu ibyaha byabo byose bizitirwa abahutu. Ngaka agatsiko k'amabandi kacirinyi mashine karimo koreka Abanyarwanda kakanorika n'Abanyekongo ntabwo kiringi mashine ari abatutsi na agatsiko k'abatutsi bamabandi babagome babicanye bibinywa amaraso. Iyo rero hakaza none nari no groupe rya Kambanda aba yavuze ngo ngiyi groupe y'abayobozi bano iyo groupe nayo nta muntu yizi ntaba utubayishigikiye ntaba tutubayishigikiye ni groupe yabo ubwabo iza nk'izi groupe zindatwa za z'umwami iza nk'i groupe za bakrimineri ronze kriminali iza nk'i groupe y'Interahamwe iza nk'i groupe ya Kiringi mashine iza nk'i groupe ya Kambanda izo groupe muramutse mudashishoze neza mwakwisanga bino bigroupe groupe by'abantu nta muntu uri represented nta representation yayo ntiyumvikana iyo ugiye kureba ukuntu bashyizweho ntibyumvikana iyo ugiye kureba itegeko ryabashizeho ntibyumvikana iyo ugiye kureba muri urugerengaramu yabo ntubibona. Banyarwanda kazi aho mugeze anganda bashima cyane kuko noneho mutangiye gusobanukirwa kudapfa kwinaga mu bigroupe groupe mutazi ukuntu byatangiye ni ngombwa yuko muzajya mubanza gufata igihe nabasobanuye neza ko nta gupfa kumira ikintu nicyo umuntu yaherewe amenyo amenyo ni ukubanza kugoragoza ukajonjora ugakanja wakumva hari ikintu kitagenda neza byaba ngombwa wabiruka aho kugira ngo umire ibintu numara kumira munda usange wamize amacupa ni ngombwa yuko ahanga ahantu tugeze ndahishimira Abanyarwanda bamaze kumenya gusesengura no kwisesengurira ubwabo politike yo mu karere kabo niba initiative ya Kambanda yaraje ndashima Abanyarwanda batahise bitabira
bakabanza ahubwo kwibaza ibibazo no kwibaza ibyaba niba ako kagurupu naho gatandukaniye n'amagurupu yose twavuze haruguru yamarishije abanyarwanda. Murakoze banyarwanda kazi guhitamo kwanyu niyo solution iboneye. Murakoze. Ni njyewe Muhima.